Twongeye kubasuhuza kandi tubaha ikaze, inshuti bakunzi b'Amarebe TV. Uyu ni wa mwanya tubagezaho ibiganiro bitandukanye byerekeye umuco ndetse n'amateka. Uyu munsi tukaba tugiye kubagezaho umugani w'umugore w'umutindi nyakujya. Mbere y'uko dutangira, turakwibutsa gukanda inzogera y'umutuku yanditseho subscribe munsi ya video kugira ngo ujye ubona ibindi biganiro bitandukanye uko tubishyizeho ako kanya. Tutizimbye mu magambo, tega amatwi wumve uko byagenze. Umugore w'umutindi nyakujya. Habayeho umugore akaba umutindi nyakujya, akibera mu ngunguru bari barajugunye. Umunsi umwe haza umuntu w'umusabirizi ariko akamenya gukora ibintu bisa n'ibitangaza. Icyo gihe imvura yaragwaga cyane. Wa mugore amurabutswe aribwira ati: "Yewe, nta mutindi umwe! Ko niganyiraga, uriya wabaye kuriya ntandusha ubutindi koko? Naba nanjye mfite ubucabari bwanjye n'ingunguru yanjye." Ndetse icyo gihe imvura yaragwaga, umugabo anyagirwa. Umugore aramuhamagara aramubwira ati: "Ngwino wugame." Wa mugabo yinjira muri ya ngunguru arugama. Nuko yitegereza uwo mugore wari warishwe n'agahinda ntagire shinge na rugero, maze aramubaza ati: "Ese wumva wifuza iki?" Umugore aramusubiza ati: "Nifuza inzu n'iyo yaba ntoya, ifite akarima iruhande, maze nkava muri iyi ngunguru. Yahirwa mama ubyifitiye." Umugabo aramubwira ati: "Humura mugore mwiza, kubera ko wanyugamishije ejo uzabona iyo nzu." Umugore abanza gushidikanya yibwira ati: "Nk'uyu mutindi aranshinyagurira iki? Mbese yabanje akikiza ubwe?" Nuko yirirwa yibaza icyo uwo mugabo yashatse kumubwira, burinda bwira akibitekereza. Bukeye umugore ngo akanguke asanga atakiri muri ya ngunguru, ahubwo ari mu nzu nziza yubatse mu karima katagira uko gasa. Umugore arishima sinakubwira. Amezi 6 ashize, wa mugabo yongera kunyura aho, maze abaza wa mugore ati: "Ubu se kandi ntumerewe neza?" Umugore ati: "Koko merewe neza, ariko uwampa n'agaka kamwe nkajya mbona amata yo kunywa n'icyo mfumbiza aka karima kanjye, akampa n'ingurube yo korora." Umugabo ati: "Ihorere, ejo uzabibona byombi." Noneho umugore ntiyongera gushidikanya. Bugicya umugore ngo ajye kubona, abona iruhande rwa karima imbyeyi n'iyayo n'icyana cy'ingurube gishaka icyo kirya. Nibwo agiye kuba umukungu, wa mugabo agiye kumubera Imana rwose. Hashize igihe kirekire, nyamugabo aragaruka abaza wa mugore ati: "Ubu se kandi hari ubukire wifuza burenze ubu ngubu?" Umugore aramusubiza ati: "Hora yewe winshinyagurira. Aho uzi kuba umutindi nk'uko nari meze kandi ngeze mu zabukuru? Noneho iyo unkiriza rimwe ukanshajisha neza." Wowe se ko nitekera, nkaba muri iyi nzu njyenyine, singire uwo ntuma ku isoko, akaba ari njye wigirayo, ngenda nsayagurika muri biriya byo, noneho iyo unkiriza rimwe ukanshajisha neza. Wowe se ko nitekera, nkaba muri iriya nzu njyenyine, singire uwo ntuma ku isoko, akaba ari njye wigirayo ngenda nsayagurika muri biriya byondo, ubwo se urumva nkize iki? Mu gitondo umugore agikanguka yumva mu nzu urusaku rw'ibintu biterurwa hirya no hino ariko ntamenye ababiterura. Yumva aryamye ku buriri bwiza, arebye asanga ni igitanda cy'akataraboneka, yahindukira kikamutembereza. Yongeye kureba hirya abona hateye intebe nziza cyane n'ameza abengerana. Hirya gato hari indorerwamo yometse ku nzu. Ako kanya abona umukobwa akinguye icyumba, amusuhuzanya icyubahiro ati: "Mbazaniye amazi yo kwiyuhagira kandi nateguye." Umugore arabyuka ariyuhagira, uwo mukobwa aramusokoza aramwambika. Yirebye mu ndorerwamo asanga atakiri wa wundi, yarakize cyane. Aratangira arabigendera, reka iminsi mikuru sinakubwira. Sibwo abaye ikirangirire. Umunsi umwe wa mugabo yiyambarira gitindi, maze aza guhagarara ahantu yari azi ko uwo mugore akunda kunyura yigendera n'abaja be. Uwo mugore akihagera, wa mugabo aramusuhuza, maze aramubwira ati: "Ngira ngo nta kintu ubuze." Ubwo ariko abimubwira asa nk'umwenyuye, mbese nk'ubwira uwo baziranye. Umugore ntiyamureba n'irihumye, arihitira. Umugabo arangurura ijwi ati: "Mbese noneho ntucyumva?" Umugore asubiza amaso inyuma n'agasuzuguro kenshi, abwira uwo mugabo ati: "Aho waba uzi ko uwo muntu ubwira ari umuntu w'icyubahiro, cyangwa wagize ngo ndi rubanda rusanzwe? Ahubwo niwongera kurevura uribonera." Umugabo aramwihorera. Bukeye ngo umugore abyuke, asanga ya nzu na bwa bukire bwose byayoyotse, aryamye muri cya gisate cy'ingunguru yahozemo. Yicuza icyatumye yiha gusuzugura wa mugabo. Abanyarwanda baca umugani ngo: "Gukira byibagiza gukinga." Si njye wahera, hahera umugore wo mu gice cy'ingunguru. Turagushimiye iyo wabanye natwe ku Marebe TV. Turakwibutsa gukanda inzogera y'umutuku yanditseho subscribe niba utarayikanda, kugira ngo ujye ubona ibindi biganiro tugenda tubagezaho umunsi ku munsi.